Kureba, hari video twagiye tubona dukurikiranye amakuru, dusanga ko ari weho usa nk'uba, nimba ari nawe wayifashe ntabwo mbizi, ariko amajwi yawe yagaragaye muri iriya video. Ni njyewe wabafashe. None se iriya nkuru yagenze gute? Byagenze gute? Byari bimeze gute? Abagore ni nk'abasaze bapfuye amasafuriya. Noneho bari bari kurwana no gupfa amasafuriya. Byari byagenze gute? Uriya mugore mukuru yari yatije kariya kana isafuriya, niba karayibuze araserera, aravuga ati ngo uzanyishyura, bananirwa kubyumvikanaho bararwana. Bapfuye amanuze. None se we yari yagiye avuga ko agiye kuyitekamo iki? Agiye ngo ko agiye kuyitekamo icyo, ubu wantira isafuriya nkakubaza icyo ugiye kuyitekamo? None uriya ni umwana, ni umugore, bimeze gute? Uriya we ni umwana, uriya wundi ni umugore. None se uwo mwana agafite iwabo? Umwana afite iwabo, ariko umuntu wese nzi icyo yari agiye kuyikoresha. Ntawamenya, abaturanyi ntabwo wamenya icyo baba. None se bafatanye gute? Byagenze gute? Nicyo kintu dukeneye kuba twamenya. Umwe yasabye undi isafuriya, yamusabye isafuriya ye, undi aramubwira ati: "Ntabwo nzi aho iri." Undi aravuga ati: "Ngiye nshaka isafuriya yanjye." Arabikata ngo: "Kandi n'ejo naraje urambwira ngo ntabwo uzi aho iri. Ese ntabwo uzi aho iri gute? Jya kungurira isafuriya cyangwa uyimpe nigendere." Aba bafatanye gutyo. None se ko nabonaga urimo kugenda wogeza, ari kogeza match, kubera iki utarimo kugenda ubakina? Burya intambara y'abagore ni nka Shatani n'Imana, abagabo buriya ntabwo barwana. Abagabo ntabwo bajya barwana, ntabwo barabona abagabo.